Debera kuri satellite za Ruda, debera kuri satellite za Ruda wagezeho wagezeho. Kandebe kandebe. Kandebe ndakugira. Sawa sawa sawa. Ni ndiye muhima abyafashemo. Yego yego. Yego ariyo bitabona bitarama neza. Sawa kodi urayibona nta kibazo. Ni ndiye muhima abyafashemo. Ndaza kukumenyesha. Sawa sawa. Birakunda mu isekonda rimwe nugira impungenge kankuze ku murongo n'abavandimwe bandi ugira igitekerezo utanga urakoze cyane abavandimwe Bosco nawe mashira ku biganiro byiza harimo impanuro harimo n'inama ndetse harimo no kudukebura kugira ngo dukebuke turebe tugire uko tugira cyora tuti n'abatutsi hari n'abandi bahunze mu yindi myaka y'inyuma naryari n'ababunga bose bagomba gutaha uko byagenda kose so ndabashimye rero reka tukomeze topic ibiganiro byawe byagenze neza kandi biraryoshye urakoze cyane kandi bwabayeho ngo bwo bwongereza ngo Samuel Royal ntasana afite twebwe mu Rwanda n'abanyarwanda nta mwana uvuka arutundi nta mubyeyi ufite amavi ashinga hasi apushe umwana aruta ayandi anaruta yundi no umubyeyi ni umubyeyi bagire ababyeyi bubahwe aho bava bakagera bise bimwe urumva umwana uvuka wundi nta mwana spesiyali ku butaka bw'u Rwanda nta mbuko spesiyali ku butaka bw'u Rwanda ibyo ngibyo uzanye agakiri yombi mu Bwongereza utuye Rwanda harabaye ntihakame harabaye ntihakame ntasoni kuri uko uvuga amafiyeri ke ntasoni ufite bwendeje bariya bafurero bagutabaye igihe wavugaga wari umaze kubora urimo kurya ibyondo buriya bari aho muri Samuel Royal bari abaja bari abacakara bari iki ngiyecyo uko wabita bajya bagutaba ariko ry'urwondo n'ubanze witangiye wowe ivu muzika kandi ruhindi ntarize kuza ubwenge ariko sanze urukiguri gikomera bamwe azaba nk'ibinini ni nk'abo bahutu babo ntakiri ijambo ubututsi bw'abazungu hano bw'abongereza izo ku rukwimana mwe rero ngibugeze 15 n'ubundi niko navuze ku rubyiruko Ubwongereza uri hano utuye mu Bwongereza bivuga ariko nibo bakiri ijambo nibo bakiri ijambo koronizasiyo ntabwo itabaye ariko niyo ubukoroni bwaba muri Afrika ariko ntibuzongere kuba gukandamiza abaturage niyo mpamvu perezida bwaje kugira ngo bukureho aho hahise hari habi cyane.